uwonzi wafunzwe n'uwitwa Tegekimana Emmanuel niba ari umupasiteri niba atari we ntabwo mbizi cyangwa se ibyo bindi wavuze icyo tureba nuko ari umuntu w'umusore w'imyaka 25 w'umunyarwanda wakurikiranywe wafashwe agafungwa akurikiranyweho gutangaza amakuru y'ibihuha bishingiye ku iperereza twari tumaze iminsi dukora ku magambo yatangaje ku bikorwa ku magambo yatangaje avuga ko hari ibyo yavuze ibyo rero nibyo turi gukurikirana mu ibazwa rye uyu musore tumubaza impamvu yamuteye gutangaza amagambo nk'ariya aremereye harimo gushinyagurira umuryango wa Pastor Theogene harimo ubona mbega ari nko ku ushobora twebwe mu rwego rw'amategeko tubibona nko gutangaza ibihuha ariko we mwibazwa rye abazwa ni iki cyabimuteye kuba yatangaza amakuru nk'aya ngaya kandi azi neza ko ari amakuru aremereye ngo yashakaga kumenyekana niko yasubije ko yashaka kumenyekana noneho mu gushaka kumenyekana kwe ngo yagomba gutangaza inkuru iremereye nk'iriya y'igihuha kiremereye kandi akayivuga ku muntu wari usanzwe uzwi w'umusitari ku buryo babibonye bose hari imvugo itari nziza ubwo n'abantu bari kugenda bakwirakwiza kandi irimo propaganda y'abantu bashaka gukura urwikekwe ugasanga ngo ikirego cyanjye ngo ntabwo kiri gukurikiranwa ngo kuko ntari umunyamahanga izo ni imvugo zishaka gukura urwikekwe RIB yabereyeho abaturarwanda bose umuvugizi wa RIB tugiye kuganira uwo musanzwe muzi ku izina rya Dr. Murangira BTR uyu munsi twakiriye amakuru ko hari umwe mu ba pastor mwafunze ndetse ubwo akaba asanzwe avuga ko nubwo amaze igihe ari umukozi wa Satani uyu munsi ari umukozi w'Imana ari afite title ya pastor witwa Hategekimana Emmanuel abantu babonye cyane kuri social media avuga ko ari umwe mu banyweye amaraso ya nyakwigendera Pastor Theogene abenshi bamenya nk'inzahuke ese ayo makuru niyo afungiye he n'izindi information zijyanye ku iryo fungwa rye cita urakoze cyane uwo nzi wafunzwe n'uwitwa Tegekimana Emmanuel niba ari umupasiteri niba atari we ntabwo mbizi cyangwa se ibyo bindi wavuze icyo tureba nuko ari umuntu w'umusore w'imyaka 25 w'umunyarwanda wakurikiranywe wafashwe agafungwa akurikiranyweho gutangaza amakuru y'ibihuha ubwo ngira ngo bishingiye ku iperereza twari tumaze iminsi dukora ku magambo yatangaje ku bikorwa ku magambo yatangaje avuga ko hari ibyo yavuze ibyo rero nibyo turi gukurikirana ubutumwa dutanga buriya imbuga nkoranyambaga icyo zashyiriweho ni gusangiza abantu amakuru ndetse no kuyakira wowe rero iyo ukoresha imbuga nkoranyambaga ukifata ukajya gutangaza amakuru y'ibihuha noneho ashobora gukura umutima rubanda ashobora gutuma abantu batakarizwe umuntu runaka atakarizwe icyizere cyangwa ashobora gutera ubwoba cyangwa gukura imvururu muri rubanda ibyo ni ibyaha urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rutakwihanganira ubwo bisobanuye ko abamuhaye umwanya wo gutanga ibyo bitekerezo nabo biri kubakurikirana ntabwo duvuga ngo abamuhaye umwanya wo gutanga ibitekerezo ahubwo abamufashije gutangaza ibihuha ubwo dutandukanye bamufashije gutangaza ibihuha ni nk'uko umuntu yagufatira mikoro ni ukuvuga ngo umwe yaravuze undi aratangaza ni ukuvuga ngo murafatanya cyaha nabo barakurikiranwa ariko ndagira ngo mbwire abantu kubera ubunebwe kubera kudakora kubera guhoza amaboko mu mufuka nta kindi kirimo giteza ibi bintu umuntu arabyuka mu gitondo akavuga ngo nanjye ndifuza kumera kugeraho Pastor Xavier ageze ariko uyu muntu ntabwo azi ko kugira ngo nicare kugira ngo ngere aho ngeze
nagombye kurara muri kanevu gazi ko kugira ngo ngere aho ngeze nabanje gutwara ibishingwe by'abakire hanyuma kubera inda nini no gushaka kugera kuzamuka vuba umuntu akabyuka mu gitondo akemera ibintu bitigeze atanazi bitigeze bimubaho turifuza ko uyu muntu atazajyanwa mu rukiko ngo aburanireyo ntago abantu benshi bazashobora kuhagera twifuzaga ko bamuzana akajya mu murenge yaratuyemo akajya mu ahantu yakoreye ibi biganiro bagahamagara imbuga zose yanyujijeho ibi biganiro bagahamagara abaturage bagahamagara umugore wa Togene inzawuke bagahamagara abana ba Togene inzawuke bagahamagara n'aba bantu bose yafashaga uyu mugabo akajya ku karubanda akasaba imbabazi ko yaharabitse ko yasebeje ko yatesheje agaciro uyu muryango wa Pastor Togene gutanga amaturo rwose pe ariko umuntu naragusengera ngo ohereze ituro ribohora ibyawe uyu muntu numujura numutubuzi numweskoro numutindi numugome numuhanya bakwiriye kumwirinda babakira babumva bakwiriye kubanza kubamenya kubera ko uyu muntu naguhemukira ntaguzigera umenya aho umubariza ntaguzigera umenya aho umushakira ukuri biragoye ko umupasiteri ufite itorero yapfa gukora amanyanga tubwira abantu ko dukorera umurimo w'Imana muri Alarume cyangwa se ku Kagugu iruhande rwa Kiliziya ya Kagugu aho bita kuri Alarume Business Center tugira amasengesho icyumba cy'amasengesho kuwa gatandatu kuva mu gitondo kugeza nimugoroba saa kumi ku cyumweru tukagira iterano ritangira saa mbiri n'igice rigasoza saa sita n'igice kuwa gatatu tukagira amasengesho atangira isaha ya saa cyenda asoza saa moya z'umugoroba murararitswe Imana irimo irakora imirimo Imana irimo irakora ibitangaza abantu bari kuboka ukuboko kwiza kw'Imana kuri kugaragara ku bantu ni karibu bakunzi b'umurage wa Bera TV turabasuhuje tubifurije umugisha w'Imana nanone ukuboko kwiza kw'Imana kube kuri mwe ubutsinzi bw'Imana bube kuri mwebwe aho muherereye mu bihugu byose murimo nkuko tumaze kubimenyera ni Revera Pasteur Uciyimihigo Xavier ngira ngo murabibona ko uyu munsi ntari ngenyine ndi kumwe n'umugabo ngira ngo benshi bamaze kumenyera reka tumusabe atwibwire nitwa Nshimiyimana Bosco ndabashuhuje aho muri hose ku isi murage wabera mukomeza mu bukurikirane natwe turawukunda kandi havugirwaho ijambo ry'Imana Imana ibaha umugisha reka tugushimire kubwo kuza kubana natwe muri uyu musaha tuje hano mu buryo busa naho butunguranye dufite umwanya utari munini cyane reka rero tugusabe wowe winjiye nonaha winjirane winjire ukora kukayogera winjire ukora kuri subscribe winjire uduha comment winjire uduha like mu mwanya tugiye kumara hano turasabye ngo udukundire nibura dusoze iki kiganiro wowe turi kumwe kuri televiziyo yawe turifuza ko dusozanya iki kiganiro nibura tumaze kubona subscribe nk'ijana like nk'ijana comment nk'ijana Imana iraguha umugisha twicaye hano rero tuzanye amakuru atunguranye amakuru atazwi n'abantu benshi amakuru ataramenyekana amakuru akomeye amakuru adasanzwe
tukuzaniye na makuru y'umugabo umaze iminsi atambuka hano muri iki gihugu yumvikana mu bice bitandukanye bamwe bati ni umukozi w'Imana nagende bakumbuga zitandukanye yewe nejo nahoze mpareba abandi bati ntabwo ari we bamwe bati ni umuhanuzi abandi bati si umuhanuzi bamwe bati ni umuvugishwa abandi bati si umuvugishwa yewe ndetse hagiye habaho n'abantu banatukana ariko reka mbabwire ko uyu muco wanyu wo gutukana rwose ntabwo ari umuco w'abanyarwanda ntabwo ari umuco w'abantu b'imana ntabwo ari umuco uyu muco ntabwo ari mwiza rwose haba na gato muramenye ariko byarabaye abantu bagaragaza amarangamutima ndetse menshi abantu dufata igihe cyo gusenga Imana turavuga ngo Mana aba bantu mu Rwanda bareze baza bavuga ko Imana yabatumye baza bavuga ko bari kwihana umuntu agakora amanyanga nyuma agacariya akagaruka ngo Imana imubabarire asabye abantu imbabazi aya makuru tuzanye rero ese wayamenye Bosco n'umugabo w'igikenya kandi burya uwiyishe ntaririrwa wiyandagaje ejo bundi arahaguruka ati njyewe ndi umuntu wanyoye amaraso ya Pastor Togeni Inzahuki ndetse agerekaho n'ikindi kinyoma gikomeye cyo guharabika abantu b'Imana erega igikuba kiracika amaze iminsi aca igikuba ngo arimo arashaka ahite ariko narabivuze mubareke babone n'abandi baraje hari umunsi nakoreye ikiganiro ku musaraba nari nicaye aha twicaye abantu bakibonye babyo barabyumvise ndababwira ngo dusoza uyu mwaka twari turimo hano ku rusengero hano muri Alarume hari kuri Bonane Imana iratubwira ngo igiye gushyira ku karubanda reka mbwire abantu mu nteza amatwi abantu munkurikira ntabwo nkunda kugaragara kuri izi mbuga za YouTube ariko ndagira ngo mbabwire mwitegure inkwi n'amazi biri inyuma reka subiremo mwitegure inkwi n'amazi biri inyuma mwitegure Imana igiye gushungura mwitegure Imana igiye kwerekana abakozi n'abatari abakozi mwitegure Imana igiye gushyira ku mugaragaro mwitegure ibintu bigiye gukomera mwitegure mugiye kubona ibyo mutigeze mubona mugiye kumva ibyo mutigeze mwumva uyu mugabo rero arahagurutse ati njyewe ndi mu bantu icumi banyweye amaraso y'Inzahuki bantu baramwumva bamwe bati runaka nawe ntakaburemo bavuze n'abantu benshi ariko icyaje kugaragara icyaje kuboneka amakuru mfite ari kubwiza.com yamaze kugera mu nzego z'ubugenzacyaha ribu yamaze kumujyana hanyuma ikintu gitangaje nge numvise ngo ashobora kuba yahakanye ko ibyo yavuze bitari byo ayo makuru waba uyafite niba wayumvise ndagira ngo ubwire abantu
baduteze amatwi uyabahe murakoze cyane baduteze amatwi uyu muhungu rwose ndibaza ntabwo ari imana akorera yaba ari imana akorera yagahamije amakuru ya nyayo yuko ari imana nibageze mu bushinjacyaha akagitinya ntiyemeze ko ari imana akorera ndumva rwose amakuru yangeze n'uko yageze imbere y'ubugenzacyaha akavuga ko abeshe se mushumba wowe urabyumva gute ibintu ndashaka numvaga nshaka ko tuganira abantu muri iyi minsi barimo barashakisha icyubahiro kandi ntugire ngo hari ikindi gikoze ku bantu icya mbere ni amashyari icya kabiri ni ugushaka kumenyekana bakozi b'imana muduteze amatwi bagabo bagore cyane cyane ndavugana n'ababa mu mahanga mukwiriye kuba maso cyane mukwiriye subiremo mukwiriye kuba maso mukamenya ese koko uyu muntu wadutse ni umukozi w'imana ese koko uyu muntu yatumwe n'imana bibiri ravuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo ikintu kibabaje kinakomeye njyewe nshaka kuvuga nuko niyo umuntu aciye mu gikari akaguhamagara ukagerageza kumubwiza ukuri uzi uyu muntu agufataho umwikomo akavuga ko wasebeje umukozi w'imana ariko ndagira ngo mbwire abantu kubera ubunebwe kubera kudakora kubera guhoza amaboko mu mufuka nta kindi kirimo giteza ibi bintu umuntu arabyuka mu gitondo akavuga ngo nanjye ndifuza kumera kugeraho Pastor Xavier ageze ariko uyu muntu ntabwo azi ko kugira ngo nicaye kugira ngo ngeraho ngeze nagombye kurara muri kanevu gazi ko kugira ngo ngere aho ngeze nabanje gutwara ibishingwe by'abakire ntabwo azi ko kugira ngo ngere aho ngeze nabanje gukora ubuyede muri uyu mujyi wa Kigali ntabwo azi ko kugira ngo ngere aho ngeze nagombye guca mu buzima bukomeye bwari bukakaye Imana ikagenda ivugana nanjye imbwira ko izanzamura hanyuma kubera inda nini no gushaka kugera kuzamuka vuba umuntu akabyuka mu gitondo akemera ibintu bitigeze atanazi bitigeze bimubaho ndiho ndibaza ngo ese uyu muntu bantu muze kutubwira uyu muntu ibi bintu yamaze kubihakana yemeye ko abeshya yemeye ko ibyo yavuze bitari byo yemeye ko atigeze agikuzimu yemeye ko atigeze aba bapasiteri ariko abapasiteri twaragowe yemeye ko aba bapasiteri yavugaga ngo icyenda nawe wa cumi bagikuzimu batigeze babaho abantu ayo ni amakuru ari ku mbuga nkoranyambaga we ngo yavuze ko yashakaga icyuhiti yashaka kuzamuka yashaka kumenyekana hanyuma ngo yifuza ko yamenyekanira ku muntu wamenyekanye yifuza ko akiye yavuze ko yashaka kuzamuka hanyuma ngo kandi ibi bintu birakorwa
ibi bintu byinshi mwumva bicano kuri izi mbuga nkoranyambaga bamwe ngo beretswe ukajya kumva umuntu aravuze ngo Imana yambwiye ibi mu by'ukuri ko abantu bajya mu ijuru ni ibintu bitegurirwa hano ibindi bitegurirwa mu tubari birasaba ko abantu baba maso birasaba ko abantu bitonda icyo kabiri nabwira abantu bakora aya manyanga ndagira ngo mbabwire kw'inzego z'igihugu kw'inzego z'umutekano z'igihugu cy'u Rwanda ziri maso mwitegure muraje mubone n'abandi nabo babajyanye ejo nimubona n'abandi bagiye ntimuzavuge ngo ibi ni ibiki ikindi ngiyewe nashima ndashimira leta y'u Rwanda ndashimira inzego z'umutekano z'igihugu cyacu ko zitarebera abo zikosora zirabakosora abo zigira inama zirayibagira nabo zihana zirabahana kubera ko niba umuntu nk'uyu ahagurutse akavuga ngo ari mu bantu bamennye amaraso ya Pastor Togene umugabo wabwirije ubutumwa umugabo ahubwo mu Rwanda abantu bajya bavuga ko mu Rwanda abantu batagira ubwigenge n'ubwisanzure bashobora kuba bafite ikibazo cyo mu mutwe birashoboka birashoboka ariko nibyo narindi kuvuga abo ngabo baraje bajya inyuma y'amafera beto ndagira ngo mbabwire wowe unyumva uneza amatwi ntabwo hano bajya bahakinira kereka utazi ubaye utazi nibwo wahakinira ariko baba arabo babaha amafaranga kugira ngo barwanye abakozi b'Imana niba bari koko baba arabo babaha amafaranga kugira ngo basebye igihugu kuko uku ni ugusebye igihugu hari nk'umuntu umwe twavuganye wo mu Bwongereza arambwira aterega ibiri iwanyu bimaze kutuyobera atese niba umuntu anywa amaraso y'umuntu dusigaye dutinya kuvugana n'abantu bo mu Rwanda ariko ndagira ngo mbabwire bantu mubana natwe ku murage wa Bera TV ndagira ngo mbahumurize inzego zo mu Rwanda inzego z'umutekano inzego z'igihugu z'ubuyobozi ziri maso wabikora rimwe bakakwihorera ukabikora kabiri bakakwihorera ariko ndagira ngo nkubwire ko bitazaba inshuro ya gatatu ntago byakunda ikimenyimenyi cy'uyu mugabo cyangwa cy'ibyo mvuga nuko uyu mugabo bamuhaye buriya n'umwanya bamuhaye ngo yisubireho n'umwanya bamuhaye ngo barebe ko yakwikosora ariko natangaye ejo ngiye kubona mbona yakoze ikindi kiganiro arimo avuga ngo abantu baramwikomye aho rero ntabwo leta y'u Rwanda ari gukomeza kurebera turabashimira turabashimira reka tunabasabe banamutubarize cyangwa se bamutubwirire ajye ku karubanda nk'uko n'ubundi ari kuka hoya ahubwo uyu muntu ntago bari bakwiriye kumujyana mu rukiko ntago bari bakwiriye kuzamuburanishiriza mu rukiko bari bakwiriye kumujyana mu murenge atuyemo mu kagari atuyemo bagahamagara abantu akemeza neza ku karubanda
ko ibi bintu yavuze yabeshyaga akavuga n'icyabimuteye ndetse n'abantu bari inyuma ye. Numva mu ruhande rwanjye icyo ari cyo cyanyura umutima wanjye mu cyifuzo cyanjye banyakubahwa abayobozi bari banyakubahwa turifuza ko uyu muntu atazajyanwa mu rukiko ngo aburanireyo ntago abantu benshi bazashobora kuhagera twifuzaga ko bamuzana akajya mu murenge yaratuyemo akajya mu ahantu yakoreye ibi biganiro bagahamagara imbuga zose yanyujijeho ibi biganiro bagahamagara abaturage bagahamagara umugore wa Togene inzawuke bagahamagara abana ba Togene inzawuke bagahamagara n'aba bantu bose yafashaga uyu mugabo akajya ku karubanda akasaba imbabazi ko yaharabitse ko yasebeje ko yatesheje agaciro uyu muryango wa Pastor Togene. Numva icyo cyakomora imitima y'abanyarwanda yakomeretse. Iyindi mpamvu y'ibyo biramutse bibaye ni iyi ngiyi, nuko aba bantu bahagurutse kandi barahari bavuga ngo Imana yabatumye, bavuga ko Imana yavuganye nabo, bavuga ko beretswe. Ntekereza ko byatuma bagira ubwoba bagaca bugufi bagahagarika kuvuga ibinyoma no gutanga amakuru y'ibihuha no gucamo abanyarwanda ibice. Imana ibahe umugisha. Sinzi niba hari ikindi kibazo wambaza kimwe. Yego, murakoze. Tugiye mu mategeko. Liriya ni iterabwoba ryo kugira ngo abantu bamutinye. Umuntu wese umuvuze umuntu wese wakagize icyo amubaza amutinye kuko azi ko anywa amaraso. Iryo ni iterabwoba. Ntekereza ko amategeko azabikurikirana kandi bazamukanira urumukwiye. Ikindi nabaza tukira aho ngaho uyu ajye yica umurimo w'Imana. Mu Rwanda hari urwego rwitwa RIC cyangwa RIC rushinzwe amadini n'amatorero. Hari RGB ireberera ifite amadini n'amatorero mu nshingano zayo. Ntekereza ko aba bantu bazabakurikirana. Ubundi mu buryo busanzwe abapasiteri cyangwa se amadini n'amatorero turabafatanya bikorwa na RGB. Yego, reka subiremo. Amadini n'amatorero cyangwa se abapastori muri rusange turabafatanya bikorwa RGB cyangwa se b'igihugu. Buriya iyo umuntu yangije umufatanyabikorwa wawe na bya bikorwa mwakoranaga biba bipfuye. Ese ugira ngo aba bantu bakomeje batya leta ntibafatira imyanzuro? Ejo abantu barava mu nsengero basubire mu nzoga, basubire mu businzi, basubire mu gutega abantu, bati na babandi twajyaga dusanga nabo babaye nkatwe. Rero ntekereza ko leta itari buze kubirebera, ntekereza ko bitari buze kugarukira. Nababwiye ngo mubitegereze, muraza kubona n'abandi bagenda. Murakoze. Bibiliya ivuga ko hazaduka abahanuzi b'ibinyoma aribo baba ngaba
buriya ariko Yesu nkiraho yaravuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Aba bantu rero ibyabo bizajya bigenda bigaragara uko bukeye n'uko bwije. Ikindi mwamenya, aba bantu bose mwumva ntibagira amatorero babarizwamo, bitwa abashumba batagira amatorero, bitwa ba profete batagira aho babarizwa, muri make binzererezi zizerera ku gasozi. Niyo mpamvu uyu munsi nyine kubera kutagira aho babarizwa bagiye batengwa mu nsengeri wabo, bagiye bashyirwa inyuma y'itorero, bamwe bazira gufata abagore, bamwe bazira kwiba kwesikoroka abantu. Niyo mpamvu bahungiye kuri iyi mirongo ya YouTube ba, ariko ikibagenza si ikindi, si ikiza no kugira ngo bagire abo bangiza. Ariko muzabamenya batangiye kugaragara ndetse baragaragaye. Turabasaba kuba maso rero bantu mukurikirana izimbuga nkoranyambaga, turabasaba kuba maso. Niba umuntu umuhamagaye ngo agusengere kakubwira ngo mwoherereze ifoto yawe wambaye ubusa, niba umuntu umuhamagaye ngo agusengere nta nubwo arasenga gutanga amaturo rwose pe ariko umuntu naragusengera ngo ohereze ituro ribohore ibyawe, uyu muntu ni umujura, ni umutubuzi, ni umwesikoro, ni umutindi, ni umugome, ni umuhanya. Bakwiriye kumwirinda. Ndategereje niba hari ikindi mumbaza. N'amahame na doctrine z'itorero ryabo. Muri iyi minsi ubundi kuba umuhanuzi bisaba kuba ufite itorero ubarizwamo, ntago bivuze kuba uri umushumba. Ariko buri mwana wese agira umubyeyi, yego, buri muntu wese wazamutse agira ahantu azamukira. Uretse nabo, natwe ubwacu dufite insengero tuyoboye, tugira ababyeyi, tugira aho dutanga icyacumi. Kewe ngira umubyeyi witwa Apotre Kamuhanda, niwe mubyeyi wanjye. Uyu munsi niyo ngize ikibazo, niwe muntu mpamagara nkamubwira ni mubyeyi bigende bite ko byagenze uku n'uku. Rero niba umuntu yitwa umubyeyi, yitwa umuprofete, yitwa umuhanuzi, ariko atagira ahantu abarizwa, aba bantu babakira babumva bakwiriye kubanza kubamenya. Kubera ko uyu muntu naguhemukira, ntago uzigera umenya aho umubariza, ntago uzigera umenya aho umushakira, ntago uzigera umenya icye uwo wabaza uwakutabara akakurenganura. Murakoze. Ndumva nkubajije ni macye niba abandi bibiri ivangwa ni inzererezi. Bibiri ivuga ko ari inzererezi z'Ubuyuda. Ariko igikomeye kugira ngo mubamenye byagorana,
bibiri iravuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo birasaba ko mubagenzura birasaba ko mubiga gupfa kwizera umuntu wari we wese biragoye ahubwo banza umenye uwo muntu ese ni muntu ki tugendana nawe murakoze imana ibaho umugisha ukuri biragoye ko umupasiteri ufite itorero yapfa gukora amanyanga biragoye ko umuvugabutumwa uko ufite itorero abarizwamo yapfa gukora amanyanga inkoko yo mu rugo niyo mu rugo iyo mu gihuru bayita inkware niyo ibonye umuntu irahunga mukwiriye kubanza kumenya uwo muntu twabonye kuri YouTube uri kubica bigacika agira address ubundi se kuki mutabaza murakoza kubaza ukamenya ngo Pastor Xavier ni muntu ki yego imana iguhe umugisha ndumva twasoza tubwira abantu ko dukorera umurimo w'imana muri Alarume cyangwa se ku Kagugu iruhande rwa kiliziya ya Kagugu aho bita kuri Alarume Business Center tugira amasengesho icyumba cy'amasengesho kuwa gatandatu kuva mu gitondo kugeza nimugoroba saa kumi ku cyumweru tukagira iterano ritangira saa mbiri n'igice rigasoza saa sita n'igice kuwa gatatu tukagira amasengesho atangira isaha ya saa cyenda asoza saa moya z'umugoroba murararitswe imana irimo irakora imirimo imana irimo irakora ibitangaza abantu bari kuboka ukuboko kwiza kw'imana kuri kugaragara ku bantu ni karibu reka twakire Prophet Bosco asenga imana imana ibahe umugisha turagushimiye mubyeyi wacu mushumba nabari kwicano turabashimiye kubw'iki kiganiro imana ibahe umugisha nagira ngo turangize dusenga imana dushimira imana kandi mukore subscribe mukomeze mutange comment nabundi imana abaye bamenye kera mukomeze musenge kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byandi kukujijuka niko biri ijambo ry'imana rivuga nagira ngo turangize dusenga imana nako Yohana yabyanditse arabivuga aravuga ngo nimo muri njye amagambo yanjye akaba muri mwe musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa rero hamwe n'imana imana izajya ibajya imbere muri byose Yesu abahe umugisha murakoze amazina ni Bosco Nshimiyimana Prophet Bosco ndabakunda mubyeyi wanjye wakoze kuntumira imana ibahe umugisha mwese mwakoze turagushimiye Yesu tugushimiye imbaraga zawe tugushimiye urukundo rwawe dusabiye umugisha umuntu wese warukurikiye iki kiganiro imbaraga z'imana zibe kuri we burinzi bw'imana bube kuri we ahabwe umugisha nawe aho ari hose neza y'imana mwuka w'imana mu izina rya Yesu amen urakoze